Rio Estate, Kana Raissa, Rio Estate, Kana Raissa, Rio Estate, ibibanza byiza, amazu meza, ni muri Raissa. Muze rero noneho tujyane hano mu Bugesera aho tugiye kubereka ibibanza byiza bishyashya tugiye gutemberana uyu munsi biri kugurishwa hagati ya miliyoni 12 na miliyoni 13. wowe icyo usabwa ni ugukomeza kureba iyi video yacu gusa. Aho rero nawe ndebera uyu muhanda mwiza cyane wisanzuye waba uri kunyuramo mu gihe waba uri kujya kureba ikibanza cyawe, cyangwa noneho mu gihe si ukukireba noneho itekereza noneho mu gihe waba wakiguze uri kujya ku kibanza cyawe. uri kubona ko rwose ni umuhanda mwiza mugari, urabona ko turi kuca no hirya hose ni ahantu hanini hagutse ku buryo rwose ku bantu bafite na transport bitabagora. Kuko mumaze kubyibonera bino bibanza bikora kuri kaburimbo. Edayeri n'umuhanda mpagazemo ni umuhanda wa metero 9, nawe urabona ko ari umuhanda mwiza uva muri main road uzamuka ujya mu bibanza byacu byiza cyane. Icyo usabwa ni iki wowe, duhamagare nonaha ku bino bibanza ni byiza. Iyo tugikata site urabizi ko ari nka cyamunara, aba ari ukurangura, waba ugura ikibanza kimwe waba ugura ibibanza bibiri, aba ari ibintu rwose byiza cyane. Icyo usabwa gusa duhamagare nonaha bino bibanza ko ni ibibanza byiza biri hari Nyamata hafi na Kanzenze. Dusabwa nta kindi, murabizi neza ko Raissa nta kintu kimwe tazabazanira. Isaha iyi ngiyi igihe ni kimwe usoza umwaka ufite ikibanza cyiza kimeze neza cyane. Rero nta kindi, duhamagare niba kuzikiza. Murakoze cyane. Muraho neza nk'ibisanzwe rero akaba ari Raissa Rio Estate. uyu munsi rero twabatembereye noneho hano Bugesera, hano Nyamata, urenze Nyamata mu mujyi neza utaragera ahazwi nko ku Gahembe. hano rero tukaba twabazanye noneho site bari gukatamo ibibanza byiza cyane biri ahantu heza bifite view nziza kandi biri ku giciro gitoya cyane utatekereza ko wabonamo ikibanza mu mujyi wa Kigali. Rero iki nicyo gihe kugira ngo usoze umwaka nawe wifitiye ikibanza cyiza kiri ahantu heza rwose, ukiguze ubona ko utabuhenzwe ahubwo bisa nkaho n'ubundi ari ukuba waba ubitsemo amafaranga gusa. Rero icyo usabwa ni ukugumana natwe ureba iyi video kugera irangiye kugira ngo uze kumenya aya mafaranga ngo nangahe. Rero ntucike intege cyangwa ngo tujye kure, wowe muze tubane gusa. Aha rero noneho mpagaze uri kubona ko ari umuhanda mwiza cyane batangiye gukata. uyu muhanda rero ukaba ufite metero 9, nawe ibyo bintu byibaze hano muri uyu mujyi wa Nyamata. aha rero ukaba uri no kubona imashini ko zikomeje gukata imihanda n'ahatarajya imihanda. ukaba muri kubona rero ko hano hari abantu benshi cyane wakibaza ngo bari gukora iki. aba bakaba ari abaje kuba baza ko bari bino bibanza cye bakaba baniguriramo. niyo mpamvu rero utagomba gucikanwa cyangwa ngo utekereze kabiri, kuko urebye gato ushobora gusanga bino bibanza byashize cyane ko biri ahantu heza. nko nababwiye akarusho ibi bibanza bikaba bikura no ku muhanda wa kaburimbo rwose, uri kumva ko ari akarusho kandi ukaba rwose ari n'ahantu heza. Ubona ababwiye rero bino bibanza ni byiza, ngira ngo iyo bagikata site namwe murabizi ko rwose ibibanza aba ari ku kiranguzo. nawe reba n'umuhanda ku ungana, ubona ko ni umuhanda mwiza munini kandi ufite metero 9. ni ibibanza byiza biteretse ahantu heza ku musozi nk'uko muri kubibona. ubona ko rwose umujyi wa Nyamata wose uba uwufite. rero wowe ufite amafaranga yawe ntuze kuza gucikwa, kureba ino video kuko bino bibanza iyo bagikata site aba ari imari iteye ubwoba. waba ufata ikibanza kimwe waba ufata ibibanza bibiri, byose turabiguhereza ntugire ikibazo. kuko nababwiye murabona ko rwose bino bibanza ni umuhanda umanuka wafata imihanda igiye itandukanye. kubibona imashini ziri kugenda zikata imihanda. nawe ureba ino view neza, wabona ni view nziza cyane aho ureba Nyamata, ureba ahantu hose. nk'uko rero nabibabwiraga noneho ko noneho twabazaniye ibibanza by'agahebuzo kandi biri ahantu heza. uri kubona ko hano hirya yanjye imashini n'ubundi ziracyari ya mihanda myiza twababwiraga kandi izaba ihagije koko. uri kubona rero ko tuba twabahabagereye mu ba mbere, namwe muba mugomba kuza ari muri aba mbere. nta bintu byo gusigara cyangwa
ugura ahantu habi cyangwa unagure baguhenze kandi udukurikira nka Raissa Real Estate. Niyo mpamvu rero tuba twahabagereye mu ba mbere kugira ngo namwe mutunge ibintu byiza kandi rwose mudahenzwe. Aha rero uri kubona ko none kubona wa muhanda twababwiraga ukora kuri bya bibanza byacu, waba ushaka ikibanza kimwe, bibiri, bitatu, bine, bitanu cyo kuzamura rwose amatsiko ashire, kuko bino bibanza wabibona, ariko wabibona mu gihe waba udatinze, kuko nuko maze kubyonera muri kubona ko abambere cyangwa ababikeneye mwabonye ko ari benshi babashije no kuba bahagera kano kanya turiyo. Rero icyo usabwa nta kindi, wowe ni ukudukurikira ukaba wamenya koko neza amakuru n'amafaranga asabwa kugira ngo ugire kino kibanza nawe usoze umwaka wimereye neza. Uri kubona rero ko noneho na bamwe zagezemo, uri kubona ko bya bibanza byacu noneho babikase rwose, byiteguye kuba byajya ku isoko cyangwa kuba umuntu yabigura. Aha rero noneho ndatekereza mfite amatsiko mwayo nanjye naje mfite, ariko njyewe akaba yashize nk'uko maze kwibona. Aha rero mwamagaze aho ubona ko bari no gushyira umuhanda, wowe mugumye kwibaza ngo amafaranga yaba arangaye. Aha rero ibibanza ukaba uri bubisange kuri miliyoni 12 cyangwa 13, wabugura cyangwa unarangura byose nta kibazo, kuko ibibanza birahari kandi ku giciro cyiza. Ndabizi ko utazicuza nk'uko nanjye nahabashimiye. Uri kubona ko ni ahantu heza hari ku muhanda, ni ahantu rwose hahaza kwifuza kwa buri muntu cyangwa umuhanga kugura ibibanza. Ibibanza byiza, amazu meza.